Ntabwo twagiye ndumucanga yo turi kuduha. Urumubafura rukoko. Koko urukoko namo ubwo atari amaboko. Ukona waba umushinwa kandi uri urukara wewe. Ntabwo ubonaga abashinwa bo. Baka wowe uri umubatura ko ngenda umucangaye. Ubwo nyine umucangaye. Ajya ubwo ngo ni nteraka. Wowe uri umubatura ngenda umucangaye. Niduhuza gutegera nagutsinda. Niduhuza akana. Nanjye niduhuza akana. Oya wowe nutera ko nateka no uraba wanjye. Nintera ko nibwo ndabona. Sinateye. Duru wa muko. Kubyina ni ukubana. Naingira turi mu rusengero sori gato sagi. Duru wa muko. None ko bamaze babyina kujya gutema cyangwa. Kaka numvaga ngo ndi umucanga ndi umuhuza. Uzikari ko bavuga ngo twagiye. Dumuzazi dumuzazi. Ntabwo uri umusazi. Bavuga ndi umucanga dumuzazi. Wavuga ko utabizi tukabireka. Ahubwo noneho wewe uririmba ngeze ndakina gusa. Ndi umucanga ndi umuhuza yo. Ni ibindi. Wavuze ngo Ntabwo niduhuze gusiga nagutsinze. Oya wowe wavuze ngo ntutera akana ubwo uraba wawe. None ntabwo ndi umuhuza. None njye ntabwo nteye akana. None njye ntabwo nteye akana. None njye ntabwo aka nteye. Ni icyanjye. Oya tugiharire. Tugiharire. Oya tugihe inzu ntabwo ari icyacu twese. Ni uko cyanjye uko kiba icyanjye. Ubwo niduhuza ko ndabona natsinze. Ntabwo twahuje. Nta na kimwe. Nta na kimwe. Ubwo byapfuye. Ubwo twagiye. Ndumucanga yo. Uzi wakwihangana mu mwanya. Ntabwo umuntu ubonye ngo kibura baramenye igitabo. Ntabwo twaturi gukina iyo nyine ntabwo ntakura. Muri uwo muntu w'amaguga duhumuza nawe ukura ngo ndapfa. Kandi wowe wavuze ngo ndumize byo kuba ngo umucanga umeze ndetse neza. None se ubwo wihangane nyine ntuzi ko kibagaho. Ihangane nyine none se ubwo kugira ngo wihangane baba. Ntabwo mbikora pe. Bagukunda ko n'umugeri wa hano ho. Ibyo bya nyuma. Nza ndabibwira mama. Ibyo bya nyine. Uhese mama. Ajya kuba. Uhese ndabimba. Sha umuhaye. Uy. Ibintu yakubuzaho. Ibintu yakubuzaho. Ngo ucyajya tumwiganaga ngo wineyeho ngo mwemere gukubita. Usobagana mu buriri. Urumva wasobye mu buriri. Akira mwihere wera. Yaka njowa. Oya wona nagwa. Avuga ngo unyaga mu bishyimbo. Ntabwo ari kubinyamo. Ntabwo mbivuga. Ntabwo naguwa wewe. Yavuze ngo uragutije ikariso urayica. Ndanywera n'akandi. Nigeze ngo utize ikariso. Reba noneho avuga ngo wewe nguru umurizo gwe. Ntacyo ukomeze umeze. Yaka wa. Nabifitiye n'akantu. Ngo wewe uri umurizo gwe. Mwana ukwambwiye umugore yambwiye ngo wewe ngate yaguca ikibuno nagusanyugwa ibyo bintu byose. Ibintu wabaguze banganaga rero uzagwima Yaragututse. We yaragututse ngo urubwa wewe ntabwo yatima. Wanene mu kadomoro. Ngiswa ngiye kunywa asanga ni amabyi waneye mu kadomoro aragukubita. Urabeshaga, urambesheraga. Nakwima. Ntumwimye, Umwana wanjye abaye. Satwimye. Yaje kuturatira imbaga y'umugati nje nari mfite niyo nguyu naye karindwi. Ariko buriya umwana wanjye uje kubaratira ibinyabazungu abana banjye narabibonye. Ndaje mfite imbaga wamaye zawe ntabwo wamaye. Ora yaje kumuratira, yaje kuturatira. Bahati ngo ntawariye. Ntabwo sinariyo yaturatiye gusa. Jewe ntimukajye murangiriza iki umwana ruragwa naryo njya kurusanga hano. Yatuzaniye imbaga ya twima. Nzarushira mu gafuka ndujane hano mu rubuga. Yenga yaje kugira ngo kudukorora. Mwana wa icecekere nawe ndakugurira imbaga yawe. Nanjye ungureho. Wenda mugurisha 200. Njyewe. Aragutoyerera. None sisi yarize. Ndabandi guhoma hamarira gafu. Ngo nyine. Cecekere mwana wa ndakugurira. Nanjye ngiye kurira uyahome. Yibisubize nitambuye. Uri kuja hemwe. Uri kuja. Kugenda ino yijya uzi ibintu mani kwa kaka bw'abankoreye nyine. Gukora ibigize ibiyamwe. Suzi ko nje nigiraga udufaranga. Ngiyeyo nigura udukati tubiri ndi kwirira. Mu kugeraho usanga ibyana biri gusigana. Rwa kaka bwaruryamye hasi na karindwi ahagaze. Nuko mbamaye nuza karindwi mbamwihereye ku imbage. Rwa kaka bwaruhansaba ndagwima. Nuko ca nyina kiraza gisanga urugwagwagwanuza ruri kurira rwa kaka. Uzibona mubi. Abana ko batibuka batayombaga cyane. Ntabwo mbayombeye nyina araje. Oya nyina yombaga. Oya nanyombaga. Nyina araje asanga nagwimye urwa kaka. Nuko arankubita mwana. Uzi niba afata. Ese umubyeyi muzima yagukubitira ku mutsima ngo nuko wemyamo umwana. Ni ibyana byasanga rwa kaka bwaruri kurira dore ko ari nk'urubwa koko izina rya gokora. Umva rero nkubwire. Ngambwire. Kimwe tuzabitangire bivuye ku ngoma cyangwa bigiye ahantu tubikocogo. Akomwe uzi ko iyo nama ariyo iyo nama ni tugiye gupanga umunsi tuzabitangira bigiye ako buriya ushobora gukora urwo rugomo bakaguha nyoko. Oya nibashaka nje bazadufunga ko natwe twabikubise. Reka nze dupange gahunda tuzabinubagura. None ubwo uzama angahe? Nzaguha 1000. Ntari. Nzaguha 1000. Nzahita nyibona. Njyewe nzahita nguhereza 1000 cawe nje reka nze nima ugenda mbe nigiye mu rugo wowe dupange gahunda ubwo tuzabivutagura. Oya ahubwo ejo banaja kuvoma. Wejo ndakubwira ndahita nza kukureba mbonye bagiye kuvoma cyo batangire bavuye. Uri kakagezi bikunda kuvomera. Okay ubwo ntari bire. Nawe nawe. Ariko mwana wanjye ihagurukire nawe ndabagurira imikati murayijya murayijya. Natwe tugurire. Ndabagurira byinshi. More. Barangurira. Mare ukunda ari kungira ibyinshi. Oya mwese ndabona. Ahubwo rero bana banje reka tubabwire. Ibyo muri kubona nta dukwi duhari. Mugende muje gutasha, muje gusenya. Haramuka. Reba mare ukunda ari kungira. Murebe. Turacihorera ikiniko cyawe. Oya mwese ndabaha. Ariko uyu niwe ndaha byinshi kuko yarize ndahoma no kumara. Wana njye komonzo umenye itatu umuhe. Oya ndamuha. Ahubwo rero mujye gutaha. Sibyo? Noneho mubanguke. Reba mare bagiye kundu. Oya ntikikuveho kandi urunararubwe ngo ruje ruratura. Ai mama ushaka kujya nzabyara ibikobwa gusa. Oya uzabyara n'ibindi. Ni uko nkubita icyo gikoni cyawe kugira ngo. Nese umubyeyi ntakwiye guhana umwana we. Mujye gutasha udukwi hariya hirya mu ntuza mu gitari mu gikombe. Rwanda tukagenda. Mujye gusa. Muranywesha ya mikoro igikoma. Njye guteka igikoma muranywesha. Umva kiriya gihungu ntimuzazi. Ntabwo tuzamufasha. Mujye murakivompesha agahanagura amarira mwana wanjye. Ariko iyo byateye yarabikobye. Aho nari wonye mu kadomo wabisabye Imana. Ntabwo yagasohoye. Ningasanga mu nzu ndabereye. Ko yamusohoye nawe umwandikira cyane. Ngo ndagukata ku mbada narinda. Kubera utasohoye ibyo wasohoye. Munyarutse munyarutse ngiye koza isafuriya murasanga nayiranye. Ndamuka mufata. Bwana ibintu reba ku niko sha niko bimeze ifoto wamuka. Binyuze nakubibonye ndetse ntabwo twakiri kwirukankana nawe uko bayize iyi noti bamvuzamo wambwe ugiye kuvuzamo ndeba gufata urwanjye rucike ndarukeneye ubu ntibanyuze ndetse ntabubonye wareba no mu muferege nka ko hari igihe baba bize ariko ntabwo mu kuduce kubigizamo uruhare ntabwo ndakubwira ngo tubafate turi kubaganiriza mbese kuko ubonye ko twa turi bagajya bagenda umva rero turi gukanga wewe bihorere nubwo baducitse nta kibazo tugiye kongera tubagogera amafaranga urayongera si nta kibazo ngenda yongera ariko bajye twige ntabarongera kuducika. Muri kuza muri kwiruka bijyana n'ibizangwa nimuraye iki uziko n'igitambaro bagikuyemo banze mubaye iki ko muje nta n'inkwi muzanye ibi bintu ntabwo muraye oya mubaye kakagara karindi mubaye baza mukama abagore bari gufata abahungu ku ngufu. Abo bagore si bari gufata abahungu ku ngufu bari heko ntabwo ndi kumwe. Niyo mpamvu muje nawe ubwo ni ubuteka mutwe ni namwe nta igikoma n'imikati ni ukugira ngo badufate ku ngufu. Ninde turi gufata ku ngufu mu Rwanda? Hari abagore bafataga abahungu ku ngufu. Murorere namwe murabura ubwo bije byari binguyeho iyo munyica mwari muranyikorera ko.